Ni ku nshuro ya mbere komisiyo ihuriweho n'ibihugu byombi yariteranye kugira ngo isuzume uburyo impande zombi zakorana ngo zizahure umubano hagati y'ibihugu byombi binyuze mu ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano y'ubwumvikane yashyizweho umukono n'abakuru b'ibihugu byombi. Ni ukuvuga Perezida Paul Kagame ku ruhande rw'u Rwanda ndetse na Yoweri Kaguta Museveni ku ruhande rwa Uganda. Mu myanzuro irindwi yafatiwe mu biganiro byaberaga mu muhezo ku isonga haza uvuga ko u Rwanda rwashyikirije Uganda urutonde rw'abanyarwanda 209 bafungiye muri Uganda mu buryo bunyuranyije n'amategeko, nk'uko byasobanuwe n'umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Ambasaderi Olivier Nduhungirehe mu kiganiro we na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Uganda bagiranye n'abanyamakuru. Twagiranye ibiganiro byiza gusasa inzobe twabikoze, twavuze ikibazo uko giteye kugira ngo tugishakire umuti. Mwabonye ko n'inama yamaze igihe kirekire, rero twaganiriye kandi ntabwo ari ubwa nyuma tuganira, kuko ni process bizakomeza no mu nama zikurikira z'iyi komisiyo. Hanyuma nk'uko biri mu itangazo, hari urutonde twashyikirije delegasiyo ya Repubulika ya Uganda kugira ngo bakore amakuru ku byerekeye ifungwa ryabo bayakorere iperereza, hanyuma inama itaha bazagire icyo batubwira. Kandi ku byerekeye ubwo nabyita ngo due process, ni ukuvuga kuba barashyikirizwa inkiko, kubafite ibyo bashinjwa mu nkiko, hanyuma badafite icyo bashinjwa bakarekurwa. Donc iyo list irahari, twayishyikirije bagenzi bacu ba Uganda, kandi tukaba twizera ko bazagira icyo bayikoraho nk'uko byanditse muri iri tangazo ryashyizweho umukono. Mu ijwi rya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wayo Sam Kutesa, Leta ya Uganda yemeye ko igiye gukurikirana icyo kibazo, ndetse abo bizagaragara ko nta cyaha bashinjwa bakazarekurwa nta yandi mananiza. Binyuze mu nzira z'amategeko tugomba kubahiriza kubafunzwe ubu n'abandi byabaho mu minsi iri imbere, buri wese ku mpande zombi agomba gukurikiranwa mu buryo bukurikije amategeko. Mu yandi magambo, tugiye kwiyambaza inkiko n'izindi nzira zose zemewe mu gukemura ikibazo cy'abafite ibyaha bashinjwa ndetse n'ababa bafunzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko, kugira ngo tumenye abere muri bo. Ku ruhande rw'ibihugu by'ibihuza, ibi biganiro byitabiriwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Angola Honorable Manuel Domingos Augusto, ndetse na Minisitiri w'Intebe wungirije wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo Honorable Gilbert Kankonde Malamba. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Angola we yagaragaje ko ibi biganiro ari ikimenyetso cyiza gishimangira ubushobozi bwo kwikemurira ibibazo Abanyafurika bifitemo. This is a very positive sign and is also a proof. Iki ni ikimenyetso cyiza cyane, kikaba n'igihamya gishimangira ko dushobora kubona ibisubizo nyafurika ku bibazo nyafurika. Nanone ni nayo mpamvu Angola izakomeza gukora ibyishoboye byose ngo abavandimwe bacu b'Abanyarwanda n'Abanyauganda bashyire hamwe mu gushakira ibisubizo ibibazo bafitanye muri iki gihe. Minisitiri w'Intebe wungirije ushinzwe umutekano muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo Honorable Gilbert Kankonde Malamba nawe yagaragaje ko umuco w'Abanyafurika ubasaba gufatanya muri byose. Comme la tradition africaine nous le recommande, on peut assister. Nk'uko umuco wa kinyafurika ubidusaba, ntugomba kurebera gusa mu gihe inzu y'umuturanyi wawe irimo kugurumana ngo ntugire icyo ukora, kuko ushobora gushiduka nawe yawe yafashwe. Niyo mpamvu turi hano rero kubw'abavandimwe bacu kugira ngo bakomeze urugendo, bityo amahoro arambye asagambe mu karere kacu. Ashingiye ku mwuka wari uri hagati y'impande zombi muri ibi biganiro, umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Ambasaderi Olivier Nduhungirehe yemeje ko impande zombi zifite ubushake bwo gushyira mu bikorwa amasezerano ya Rwanda. Hari ubushake bugaragara ku mpande zombi kugira ngo turebe ko ibibazo dufite byashakirwa umuti, kandi byashakirwa umuti urambye kugira ngo abaturage b'ibihugu byombi Uganda n'u Rwanda bongere kubana neza, bongere kugira umutekano nk'uko byahozeho kera. Intumwa za Uganda muri ibi biganiro zari ziyobowe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Sam Kutesa, mu gihe ku ruhande rw'u Rwanda zari ziyobowe n'umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga Ambasaderi Olivier Nduhungirehe, nabo bari kumwe na bamwe mu bayobozi barimo Minisitiri w'Ubutabera akaba n'intumwa nkuru ya Leta Johnson Businge, ndetse na Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Profeseri Shyaka Anastase. Divin Uwayo, Televiziyo y'u Rwanda.